wumva sinzi uko namubwira kandi ubwo hafa aho ngaho gatya kwisi cyangwa se na gatya kwisi ndaya abandi bakugira bampeje fo cyane abandi buraho ngo ari kungumana ngwikina ngurikina eh umuntu yambira gurutyo nkabona ashatse nko kurengera mwarahuye ngo mutuke byabitutse bimwe byo muri gakondo na urabyumva ntabwo namutuke igitutse nyandagaze eh kimwe kizo kimwimerere maze bwo ndarabizi ah mu minsi ishize mu gihe cya lockdown bije cyose ka turi mu rugo rwose habaye ibintu bitangaje kuri Instagram umuntu wita the cat babalao changa so bahuze bita the cat vivo the cat babalao yaragiye aposting umuntu abazanira umuntu abwira ati ngo umure w'umusore wigize Meddy umusore ngo nanze no kuvuga yandi magambo menshi yamuvuzeho umusore baragenda baramwibasira umusore baragenda baramutuka baramutukuza umuntu ukazize yuko asa nka Meddy umusore twagiye tujya ahantu bitanya gatare katabajyemo tumusangayo turamubazanira utumuganize twumva uko yarameze twumva uko yabyakiriye ese ko kasa nka Meddy uko mura kuri screen zanyu rwose murabona akagira ngo ni cyamamare nabazanye ngabo Meddy bimeze bite ari murakomeye cyane yes turakomeye cyane eh yego haya witwa nde Manzi James ongerijwe nyakuri ni Manzi James niyo mazina yange nyakuri Manzi James ngusana Meddy koko hano habwo mbizi rahubwo kinje ariko ntabwo nyembyihamiriza neza kuko ariko nabantu barasa kinje eh kwa kenshi kwa abantu abantu kenshi mu rutu duce twa Afrika ibyaga bigare kenshi babasa nuko tujya tuvuga urimi rujya gusa yego ya ari inkuru twakubonyeho kuri Instagram yego nade kati babalao avuga ukuntu uyigise Meddy waturutse muri America apostini foto yawe ese wundi yarayikuye ntabwo nzaho yarayikuye gusa eh nange no byumvisha uko ngo uko byitwa ko ndi kuri dikati babalao eh ya ntabwo nigeze mbashe ko nabisobanukirwa muri ako kanya okay warabibonye se ya narabibonye eh mbona byinshi byavuzwe n'abantu bagiye batandukanye yego ase usanzwe uvuga gutyo iyo jwi ritoya yego niko mvuga mu buzima cha cha urakubona twika koko warabikoze yego uja gukora warabikoze okay yita Meddy koko oya ntabwo namwiyise kubera ko n'ubundi se ko Imana yo yaturemye ese koko wowe yo post warayibonye narayibonye cyane ubonye wabyitwaye mote umva byabaye ibintu nyine byarabaye tu kuba rero birantungura cyane nge nkibibona nkanyirabyo nyine nyiri gupostinga kenshi naraganiriye se oya ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kuganira nawe eh yego ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kuganira nawe ese wowe ubundi urabyishimira ko abantu bakuvuga ngo ngusanga Meddy abandi ngusanga Peace Jolly urabyishimira ubundi kenshi cyane biranshimisha kubera ko eh nibaki cyane kenshi washobora kuba bavuga iyo ngeso yo kuba basa n'abantu ngeso yego ngeso eh mera gushimisha cyane biranyura kubera ko biranangisipira kenshi mu byo mbasha kuba nkora kenshi mwanyeza navuze ngo lucky becomes ngo lucky amahirwe ngo azanywa lifestyle nyine mu buzima busanzwe nawe urabyumva. Yego. Uva bishatse kuvuga iki? Kuri wawe. Kuko gye ubwange. Eh. Bifite udusobanuro twinshi cyane. Bigereranije. Gute. Oya kinje ntago ari ngombwa. Nawe byumva ko nguko nyine tu. Eh. Umve ko amahirwe kenshi azanywa no mo kuri mu buzima sinzi uko nabikubwira hagati aho ngari kubwo icyonzo cyo nuko abashije kuba basobanukirwa ese ira post kimara kujyaho aha aba hari comment cyangwa se ari cyo nyirubwite yigeza bivugaho Meddy nyirubwite yabivuzeho amenye neza ko ngo ashobora ko yaranashyize kuri statistics kuko ko hari ibyo nagiye mbona bibihamye Mhm. Inyuma y'ubwo ariko je ntago ni nakabashe kubona nakoresha izombaga nkoranya mbaga
Instagram. Ntabwo yakoreshaga Instagram. Ntabwo iki kintu nayikoreshaga, ahubwo nibwo naje kubohoka. Byihuse mpita nyifunguza no kugira ngo ngiye kubona ayo makuru kenshi yamvuzweho. Ibyo byamvuzweho. Nuko nahise nyifunguza ku kanya byihuse. Aba followers baba barazamuka cyane. Followers barazamuka. Baba benshi cyane mu buryo bwose bushoboka. Ariko nyuma y'igihe gito nuko naje kuyitakaza mu buryo ntazi. Yego, ntabwo nzi uburyo nayitakaje. Ubyukuri nange byarantunguye. Ya, ariko nkaba mfite indi nshyashya. Ese ubundi warasohokaga icyo gihe cyangwa wagufite ubwoba? Narasohokaga. Nasohokaga kubera ko numvaga ko abivuze ashobora kuba atari no hafi yanjye. Ariko kenshi mbanza gusa nkugizeyo impungenge z'uko urabizi nayo nyine ibya social media. Ndatekereza nubwo ibi byamvuzweho. Gusa ubu nta kindi gishobora kuba kiri imbere gato gishobora kuzaza kinsatira. Nkaba nahura n'ibibazo. Tekerezaga ko nzagwa bazangwa gitumo. Hari tukugoya. Yego. Ndabikoze ntakunda ariko no kubyakira. Yego. Birashize turakubonye. Yanagoye kugira ngo abantu bahagere. Kuko kubogeza Nyagatare ntabwo ari ibintu byakorwa na buri muntu wese. Biranagoye kugira ngo abantu bakubone. Ahubwo gencorwa ninde yakubwiye ko gadekati baba nawe yagupostinze bari kukuvuga ariya magambo mabi? Ni mabi kuri njye ku giti cyanjye, sinzi kuri wowe ko bimeze. Yego, kuri njye kubwa ariya magambo nayabara nka mabi, none ngo njye nkayabara ko ari meza kenshi. Gute ya ku buzima bwa buri muntu ababayemo, kubera ko umuntu avuga icyo ashatse. Yego. None se ninde wabikubwiye? Njyewe nta muntu, ntabwo ari umwe wabimbwiye, kuko nabibwirwaga n'abantu benshi. Warahamagara ugati ngo telefoni gasore. Ngiye kubona nk'abantu mu gitondo telefoni zasunye, nari nabyuka abantu twakubonye kuri Dekati. Nkibaza kenshi yanditse Dekati ngo cyangwa Dekati iyo njangwe. Igisobanuro cya mwumva byanze bikoze ko harimo ikintu cyitwa injangwe. Ariko mara ya uko byagenze ukibaza injangwe ipostinga ni iyahe? Yego. Uyu ahubwo mwibaze si iyo njangwe nagaragayeho ishaka kugira amatsiko yo kureba iyo pusi. Ahubwo gitangaje nuko ntanayizi, ntabwo nyizi kabisa. Uyifashe? Nyifashe nawe urabyumva. Ni wa mugushagusha ahantu habi haba hose. Guma iki? Oya, nuko nabivuze. Ariko ubundi mu rugo ni uretse ibyo navuze mbere? Ya mu rugo kwivuko se cyangwa njye ubundi kenshi rero mu rugo ni iburasirazuba. Yego, niho mvuka, ni naho mba, ni naho ndererwa ubuzima bwa buri munsi. None Manzi, yego, nyuma yo gupostingwa bakagushyira hariya bakakuvuga biriya bintu, ntago ababyeyi babifashe nayo? Wenda ndakeka nabo barabibonye. Ya ababyeyi kubibona ubwo barabibonye, ariko none se ko nta kundi byagenda ubundi kenshi. Kubera ko ntago ari igihe wari wabyikururiye. Wahoraga wisobanura ati ngo rwose barandenganya, ntago nabyiyitiriye. Ntago nigeze mbanguka muri ubwo buryo. Kubera ko nyine byavugwaga, ariko muri ubwo buryo byavugwaga. Mpamya neza ko n'uwabivugwaga ko nshobora kuba niyitawe ntabwo ari mubi. Ntabwo ari mubi, ndabyumva. Imbaga nyamwinshi ahantu hose, mbese. Ntabwo ari mubi, ariko nanone niba ushaka kugira ngo cyangwa tubivuge imbere y'abantu, amagambo Dekati yakuvuzeho, yavuge. Byakenshi biro. Nta kibazo, kubera ko bose nawe wumva bose bayavuga kenshi. Yaravuze ngo yego, ngo umusore wanjye ntabwo ndi basubiremo neza nk'uko yayanditse, nda paraphrasing cyangwa se mbivuge muri make. Yaravuze ati ngo umusore wanjye ngo niwe yigize ngo umusore ngo umutara ngo yigise Meddy ngo yavuye muri Amerika ngo kubera ikibazo cya Colonel Fabrice ngo none ngo twana tumariye hasi aho ho yararengeye. None ziko yavuze ya yarabivuze ibyo byo, urumva kuba wavuga ko witwa usa na Meddy si ikibazo, ahubwo ibyo yarengejeho nyuma witwaje izina rya Meddy, urangije kwitwaza izina rya Meddy no kuba usa nka we urabyitwaza. Yego, abana bakunda abastari, abakobwa bakunda abastari.
urabamanukira yego ushatse ngo nyende Meddy ngundi ngundi nkora mutima ngundi ubwo mbe nyuza mu ya ngundi slow down kenshi ngundi dusuma Meddy ngundi nge ngo burya ngo narakubise oya Meddy ubundi kenshi ni umuntu w'umugabo tu mu ryo bwose bushoboka nubwo nanamwitereka ariko suracyeka yuko Meddy ageza hangaha muri aka gace ka Nyagatare yego agahagarara kuri gare ukeka yuko polisi yabishobora guhagarika abantu baje kumureba uzi ntambara yabera subwo nange ubwanjye ndi umuntu w'umuhungu urabyumva aho ngaho kenshi amaranga mutima araza kisuka yego noneho ibaze noneho yaje haje umuntu uza nkawe nkawe nk'uno musa nge ndabyemera murasa ariko ntabwo nse na ya wenda niko ubwo buzima ndimo sibyo kenshi ya nundi nkunze gusa nawe iyo numva nishimye nibwo bibaho iyo numva neziriwe muri ngiriwe ya nifotoza njya gutya nkagira akantu gatumvumbura kibanga kihishe muri jyewe abandi bo nyine baravuga kenshi kuko hari ubyemeza utakabihakana ndakabihakana ubwo rero urumva gataho ngaho urumva rero waragiye wo ujya hariya mu cyaro urangije kuko urangije medical status zikuni yavuze yego yaravuze ngo hey bro ngo wari mu murima mpamvu zabyo birumvikana n'ahantu ni background y'ahantu nari ndi yasaga nk'aho nari ndi kwiragirira inga oya hari mu myaka ndi ku gurutare ari ku myaka guko kunda ariko nyine ni background yarengaga inyuma mu mesozo ubona ibintu by'imyaka igori ishimbo yego ngo hey bro ngo wari wagiye guhinga se ibyo rero urangije abo bana biyongiyo yego kuba batabajya bumva na Meddy gusa yagera muri gajya kuri Facebook akabona gafoto ke arangije barareba barakureba reba uko usaba nuri Meddy icyo uvuge cyose ukakibona cyo shaka cyose barakibonaga oya kuko witwaje ibyo ntabwo nagejeje ko nakwitwaza bene ibyo bintu cyo kuvuga ngo nsana Meddy ngo ngukinye oya ntabwo nshobora ntabwo ushobora ahubwo bo bwabo bagiye bizana kubwiyo mpamvu sibyo bazi nawe urabashaka ntabwo rero urako bundi nini muzima usanzwe nta muntu ubura umufana ubwo niba ari abafana banjye nibanjye inyuma ndi nanjye icyo niyemeje kizagirwa urangije kubw'ubwoba no guhaba cyane Instagram yikuraho ntabwo ari izo mpamvu Instagram yanjye nkeka ko ishobora kubenda yaba aragize ubundi bufu cyangwa se igahakwe bayihakinze uko babonye usa na Meddy ntabwo ukeka yuko ko yaba ari Meddy wabaye yahagaritse ntabwo yabikora se ubu mwanya ndumva atanu ubona ntabwo yabubona ntabwo yabubona nuzi ukeka byarabaye gusa byahuriranye nkeka ko gusa ari ibintu byapfuye kuba nk'uko n'umuntu ava mu buzima nta birenze ese usibye kuba waratutswe usibye kuba wenda waravututswe ase imwe ari imwe wagiye utukwaho uzi ndabizi cyane byinshi ariko uburyo nabivugagaho ntabwo ariko mbikora hano ntano hari nubwo ndanabizi nanabisobanukiwe yego usanzwe se nyuma y'ibyo ngibyo nyuma yo gutukwa cyangwa se uri sibye gutukwa hari icyo ugeze ubibyazaho umusaruro ubwo bwamamare yabwo bwamamare bwo kuba byura byarabaye byagiye byaciye inzira kenshi cyane inzira nyinshi zitandukanye urabona biriya habaye nko kuba bimwe nyine abantu bajya bakunda kuvuga baba artisti kenshi cyane umuntu akubwira ati ngewe nda like niba ndi icyamamare nka gupostinga sibyo biritwa ko wenda ushobora kuba ari nka hit nkwa cyangwa se ari nk'uko ushobora kuba nakwereka imbaga nyamwinshi benshi cyane bakabasha kuguhitamo nk'umuntu udasanzwe yego nyenda avuga hari icyo bibyaje umusaruro ibyo nyine kuba warapositinzwe na Decat umusaruro ntabwo uraboneka ariko biracyigwaho ni igihe gito cyane hari abigeze guhamagara se bashaka kugukoresha bitwaje uko usana Meddy benshi cyane baramvugishije nkagenda habamo nyine ikibazo cya corona ya
makenshi ni uburyo umuntu nyina abahabanye n'undi kenshi byo twifuza kwa ntabwo ariko tubibona cyangwa se ibyo batwifuzaho eh ni ibintu babigoye yego ya baragutuka barakwibasira ubusa hari ukijya kuri Facebook cyangwa se hani kuri Instagram ugapfa kujyaho naragerageza cyane gahora ari geragezaga kubera ko ntabwo yize ncika n'igende umuntu ukunda gupostinga ubuzima busanzwe kantu katagomba kuburamo n'inkora mutima nahiri byumve sinshobora yego akana aja kumwemera kandi mwemerera cyane kuko ndumwe mu bafana be yego abashobora kuba bakukeneye ibikorwa by'umunsi ku wundi uko bukiye nuko bwije ama njyango afite nuko sinzi neza ariko birakiye mangwa iki ubukwe okay barashoka kwa buhari okay none se manzi yego hari ndi mana ufite hari mana nakufite ya imana ndazifite ndazifite nyinshi zitandukanye ku buryo kandi bushoboka nibi ya nabasha kumurika imyambaro na umunyamideri wari wabikora hose kenshi ni kubera ko ndi umuntu basi mbasha kwifotoza hagati aho ngaho ndumva wabishobora nabishobora bitewe n'uko wenda ngo kuba wenda ngo mbasha kwifotoza ya birarya cyane ku muntu kenshi wiyumva kuba yamurika imideri ya mfa ko nifite icyizere ikindi ya nta kintu afirime okay nyuma ya firime nshobora kuba n'ibindi bintu byinshi cyane mfite n'ijwi ryiza nshobora kuba narikoresha nkaririmba waririmba warimbira abakunzi bacu bitari none uhanga ya turi kugana ku musozo nyuma yo kumva ibyo ngibyo atubwiye ko dekati babalawu n'ahantu wigeze muvuganira se baramwandikiye ngo umubwire basi ngo yisubireho ntabwo nanone ntabwo namwandikiye mbwa ngo yisubireho namwandikira njyanyeza kuba nakwipresenta ibyo narabigerageje ariko ntabwo yigeze abasha kuba mba neza nk'uko narimbikeneye gira icyo mugenera gira icyo mugenera ugenera n'abagututse gira icyo bagenera yabo ngaho cyo hari icyo ushaka kugenera dekati wakugize icyamamara kana kuvuga nabi hari n'icyo ugenera abagututse yego mbere na mbere ndashimira dekati uramushimira yego cyane ndabwo yavuze ukuri yanavuze ukuri uramutse undebye ubundi kenshi cyane yavuze kuri ko abana b'abandi babamaze oya ibyo byavuzwe n'abafana be oya yarabyanditseho nabyo kuri caption caption yashyizeho harya ubwo abishyizeho ngo abana ngo arabihaye ngo witwaje ngo ni Meddy ngo avuye muri Amerika ngo kubera koronere ka polisi aho yego waterwaho rwose ndamutse mwe nayo ntabwo namubabarira n'amabazi natanga ariko ubizi ko yabikoze ndabizi ko yabikoze uramushimira ko yakugize icyamamare yayangize n'icyamamare hari hose yubahwe yubahwe abagututse abantutse bo nyine nabasabira bahere n'ubu ngubu bahere n'ubu bavuga ko ni kimwe ndabizi cyane abantu benshi bagira ingeso hari nabo kenshi njye nshwana nabo nkashwana nabo nk'ababoroka bitewe n'impamvu nyinshi zigiye zitandukanye ariko nukabona nk'umuntu bamwepostingiye ngo aha ngo ari kuzamupeda ngo ngewe nzamupeda nkibaza se ubu koko atekereza iyo shusho y'icyo kintu avuze wumva sinzi uko namubwira cyangwa se yakwisindaya abandi bakugira bampede cyane abandi burira bavuga ngo ariko ngo mani ngurikina umuntu yambwira gutyo nkabona ashatse nko kurengera mwarabwira ngo mutuke bya bitutsi bimwe byo muri gakondo nawe urabyumva ntabwo namutuka igitutsi nyandagazi kimwe kizo cy'umwimerere maze ubundi urabizi ntabwo ari ngombwa ko mbivugira gutya kenshi rimwe nigeze guhura na bifu mu minsi itari mike cyane byagenze bite uzira Meddy nagahoma mu nywa hoya ntabwo naziraga Meddy bisanzwe nyine ko akunda uba wigenderwa n'umuntu mu kinyarwanda ukamurutiyoki wo kwigira utyo cyangwa se wantuzaho ibyo ni ibintu rero kenshi cyane ariko nyine tu ni ibintu bitoroshye ya nta kundi bibaho mu buzima ariko nanone ari cyo yabishaka kuza kutwigisha yego kenshi cyane mu buzima tubamo bwa buri munsi n'ubundi biriya isomo byansigiye yego
abashaka kubifuza gukoresha amafilimi cyangwa se gukoresha mu binyamideri bibwire ba aho bagukura ya bashobora kunkurikirana kuri Instagram ya inomero zanjye nazo biba bishobokanye mu naziba nta kibazo inomero zanjye nkoresha ni 0786 6286 ya ndasubiramo 0786 6286 ya yego uwo ni Manzi James James Instagram ni Manzi James Facebook ni Manzi MC Macrane yego Macrane yes aha MC Crane cyangwa se Macrane ntago byoroshye uko byifuza kose bivuze iki ya ntabwo nta kinshi nta kirenze bivuze mu kinyo wa mafilimi ya ari mu bantu nemera kenshi cyane ranyishi pi yajya gusana Meddy kenshi cyane mu buryo nyine ushobora kwabwe kwisipira umuntu ubwo utashyizeho Meddy oya Manzi Meddy yo aba Meddy ni benshi cyane ariko ubwo urumva nsa nawe kenshi ariko itandukaniro hari itandukaniro kuko bagututse bakwibasiriye kubera byo yego ariko nyine hari aho nta kintu na kimwe wahagarika kubera ko akanwa kavuga ibyo gashatse ya uwo ni Manzi James nkamubona kuri izo mbuga zose yaba Facebook cyangwa se Instagram nizo yeah, na Twitter kenshi ndayikoresha ni Manzi James na Twitter ayikoresha yego ya yarahohotewe aratukwa ariko ngo byawe ntibyamubuje kumugira icyamamare nkaniye mpamvu ashaka kubibyaza umusaruro hari na Ligo TV Rwanda ikiganiro cya Ligo Talk ciao ciao.